No people out there ya wagwa ndeya so mwana mwamubonye ariko muramubona kuri screen zanyu ingu yitwa Umutoni wa Sevete ubu ngo bakaba akina filime yitwa Pretty Queen wamusanga ku mbangano y'imbaga yitwa Pretty Queen hari kuri Instagram ndetse nandi atandukanye araza kubitubwira yatangiye gukina filime muri 2015 nibwo yinjira muri filime igikomere nizinda ribuze kubabwira ni sarigoma ariko she started as a video vixen girl mundirimbo zimwe na zimwe twibuka yagaragaye mu ndirimbo ya Jules Sentore ndirimbo mukunda mwese cyangwa hafi ya mwese indirimbo bita kora kazi aza kutubwira niba kazi karakozwe yagaragaye mu ndirimbo ndagukunda ya King James yagaragaye mu ndirimbo Simparara Urban Boys ndetse na Micho the Best yagaragaye mu ndirimbo ya Dream Boys n'izindi zitandukanye aza kutubwira none mukugiye kuri YouTube ukandikamo ngo African Woman by Yemba Voice baba sore bari batatu ariko ubu ngubu burimo akora ku giti cye uzasangamo isura cyangwa se urasangamo isura y'uyu mukobwa mubona turi kumwe kano kanya Ivete turakwakiye kuri Yago TV show murakoze cyane yago meze neza sava waje wifunze cyane ariko nabo nyine nabikunze ugenje n'izindi interview ukora yanjye ngo kuki wifunze nawe eh man umuntu abagomba no guhinduranya tu turakwakiriye turivuze kumenya ubuzima bwawe abantu benshi wenda bakubona muri filime uyu munsi urabazwa muri City Made ariko ntabwo bazi ubuzima wahereyemo aho wavukiye aho wakuriye ikintu cyatumye winjira muri filime ikintu cyatumye ugaragara mu mashusho y'abahanzi batandukanye abandi bakobwa hari ababitinya abavuga ati njye ntabwo nagaragara amashusho y'umuhanzi reka ariko wowe warabikoze tubwire ubuzima bwawe duhere aho wavukiye umuryango w'abana bange wavukiyemo n'uburyo waje ku kubicyamamare urakoze nuko bivuze nitwa Umutoni wa Sevete Pretty Queen navukiye ibutare yego niho ni naho nakuriye niho mu rugo turi abana batandatu abakobwa bane n'abahungu babiri nkaba ari njye bucura mu rugo niyo wakoze jisite mu nda ni njye wabirangije ukuntu ungana se sha ntabwo umuntu yari ko ari wakoze jisite ni ukubera kurya neza ninjiye muri industry 2015 uburyo nayinjiyemo bwari uburyo nyine bwo gushaka amafaranga industry ya sinema nkitangira muri filime yitwa Igikomere nkikinamo nibwo nahise ntangira no kujya mu mavideo abantu nyine baranyishimira ako nari nkiri gatoya ntaraganguza byatari ubwo nibwo nahise nanjye kujya muri video clip video natangiriyeho ni ya Jules Sentore yitwa kora kazi mpita njya mu ya TNP yitwa Gwede mpita njya mu ya King James ndagukunda ariko ndagukunda niyo yahise nyine niyo nahise menyekanamo cyane nubwo ariyo nagiyemo hari bwa gatatu yantangira kumenyekana gutyo yankomeza noneho gukomereza muri movie cyane nyine muri sinema nibwo abantu bagiye bamenya kugeza ubu ngubu wenda ngeze muri City Made hanyuma wakuze ukunda iki wavukiye mu majyepfo Huye mu muryango w'abana wavuze ahabanza hanyuma wakuze ukunda iki uyu munsi urabarizwa muri filime cyangwa se muri sinema nyarwanda hari icyo wakuze ukunda nakuze nkunda umuziki cyane gusa sinumva ko nzaba umuhanzi nta nubwo no mu gukura nyine ndanavuze niwe ndangeze mu bintu by'abahanzi iki n'iki mbonye opportunity ahubwo nisanze nyine nagiye muri sinema mbona niho mfite impano ariko music niyo nakuze nkunda cyane kujyana n'ubu ngubu ndacyayikunda cyane wumva guza umuhanzi cyangwa wumva ukunda umuziki byo kuwukunda gusa numva nkunda music kuyumva donc kuyenjoyingamo ariko atari ibyo kuvuga ngo naririmba byaba ari byo byagukururiye kuba wajya mu mavideo wenda y'abahanzi oya ntabwo ari byo byankururiye kujya mu mavideo y'abahanzi hari ukuntu nyine ibintu bibaho bitunguranye kuko ndibuka ko nabanje kujya mu gikomere muri filime y'igikomere n'ubundi bambonamo nyine baranyishimira
wanyishimiye nyine Jean Sonata asaba ko najya muri video yiwe yakora akazi. Bon ntangiye kujya muri video nibwo nyine nahise nisanga muri iyo scene kujya muri video kujya muri movie sanga nubundi niyo talent nari nyifite. Urinjiye ukinye filme umuryango wawe bucura bw'umuryango barabyumvaga kumva kugiye kujya gukina filme barabyumvaga kugaragara mu ndirimbo z'abahanzi babifataga gute niba wende ukibafite papa na mama? Ya ndabafite gusa nyine nkuko babibonye byarabatunguye of course ariko bahumba kubyumva kuko urumva nari umuntu uri gushaka life kandi ntago na ntago kugira n'izisaha ibyo nkora kuba najya muri filme cyangwa se najya muri video ntago ari uko wenda nshaka kugaragara cyangwa se nshaka guhavinga fan njye mbikora nk'akazi kuko nta na kimwe nyine mu byo najyemo byose nakijyemo kubera ubuntu ubwo nabigiyemo nyine ari nk'uko nakora n'akandi kazi kose. Hanyuma ukinjira muri filime hari ibintu wagiye uhura nabyo uhuye nabyo filime za mbere unabizi cyangwa se urabizi ubwo nagira ngo tubwire niba gukina filime wakuze wikundira umuziki ariko uze gukina filime byo byaje bite si ukibyinjiramo ubyinjiyemo hari amasomo wahawe cyangwa bigimo nyine kuko bakajya bavuga ati uri acting abagutereta uri acting gutya. Nkijya muri filime uburyo natangiye kuyijyamo n'abantu nyine basanze ahantu nakoreraga barambwiye ati donc bari abakiriya bacu n'ahantu nakoraga ari muri restaurant barambwira ati twaragukunze tubona hari filime twagushiramo se wabishobora kandi nimba ari amafaranga najyamo sinari nzi uburyo bikinwa ariko numva nyine ko uko biri kose icyo wishatsemo kandi uzi ko uri kugikora ku bw'impamvu wagishobora ubwo nibwo twapanze ntangira kujya muri movie yabo bibanza kungora najya kujya imbere nyine urabona kujya gukina imbere y'abantu director n'abandi nyine baba bamwungirije n'abandi bakinnyi muba muri bukorane nkumva kandi uko ubwoba nyine n'isoni ariko nyine ngenda amenyeramo gake gake ariko nkumva hari n'ibyo ntakina nkumva nyine ngomba n'ubundi kugira self respect ariko nyine birangira n'ubundi ariko bikomeje ariko nyine urumva hari akantu k'ubwoba kuba namenyereye ibintu nyine kabayeho. Iyo ari waje gutinyuka noneho ukajya ujya imbere y'abantu ukumva nta n'icyo bikubwiye ugakina na role wenda zimwe na zimwe ziteye ubwoba uratubwira na role wakinaga? Iyo filime y'igikomere yagezemo hagati ntangira kumenyera ntangira kumva ko ari ibintu biri simple none nakumva n'ukuntu abantu bambwira ati donc abankuriye aba boss banjye bakambwira ati uri kwactinga neza ntago uri kugorana iki n'iki umva nanjye biri kumpa imbaraga zo kurushaho noneho kugaragara neza imbere yabo ya numva ngiye nyine mbitinyuka bigeraho numva biri simple. Hanyuma muri icyo gihe se nta maherere wakoze? Amahereri urabona ni nk'umuntu ushobora gukoresha interview ari ubwa mbere bimukoresheje ari n'ubwa mbere agiye gukoreshwa interview koko ukabona nyine afitemo akantu k'ubwoba ariko nkawe nyine uri kumukoresha umenya ukuntu mubimanaginga so bo bamenye ukuntu babimanaginga sinavuga ngo nakoze ngo yiherere ariko bo bari bafite ukuntu babimanaginga bakamenya nyine uburyo basubiza mu murongo ariko nimba bambwiye ngo gira gutya nkasubira muri wa murongo kandi ntagoranye. Hanyuma rero uratangiye winjiriye mu gikomere ibaze umva titire ya filime igikomere uracyari umwana winjiye ufite imyaka ingahe mbese? Nari mfite afite ingahera mfite 19 batangiye gukubita mu bikomere ubwo wakinaga role? Nari mfite role y'umwana ufite mama wiwe nari mfite murumuna wanjye mama akaba nyine abana na papa nyine biri aho ngaho papa atazi akazi papa afite kuko papa nyine yakoraga akazi ko gucuruza abana b'abakobwa akajya abihisha mama nyine aho ugasanga ni njye ugomba gufata responsabilite mu rugo mu gihe nyine mama adahari nkamenya murumuna wanjye bijyaho nyine papa aza kwica mama atabishaka nyine amusunika nyine akubitaho umutwe ahita apfa noneho bitangira kuba ari njye na papa tugiye guhangana nk'ukuntu. Ntabwo kwari uguhangana nyaguhangana ariko wabonaga nyine papa tutari kumvikana bitewe n'uko numva ko ashobora kuba yarababaje mama akaba ariyo mpamvu yapfuye. Byari bikomeye cyane. Nyuma y'iyo filime rero waje gukina mu yihe? Naje gukina muri Shady Commitment. Shady Commitment niyo nahise nyinamo.
Shady commitment nakinyemo ndu umuntu ndu mu kuzine w'umukobwa gutyo warufite umugabo nawo mufata nabi noneho nkina ndu umuntu ugomba kumwumvisha yuko umugabo nyina atagomba kumumenyera atagomba kumugira igikoresho nawe agomba kuba umugore nyina kisanzura mu rugo rwe yani ni muri ubwo buryo urakomeje urakinye ndagira ngo tubwire noneho igihe cyageze umutoni wa Savette akamamara akabona ubwamamare bwe burazamutse buratumbagiye kuko iyo umuntu agize izina ni nabwo atangira gukorera amafaranga hari benshi bakugana bivuza kuba mukorane ku bijyanye n'akazi niba ari filime cyangwa se izo video n'iki byose ahantu wageze n'ubwo tubona ko Pretty Queen izina rye ritangiye kuzamuka ni ryari kuva najya muri video ya King James abantu nyine batangiye kubibona nk'ibintu nyine bidasanzwe iki n'iki gusa nyine nabo nabonye nk'ibintu bidasanzwe kurumva nari n'umwana ndi kwishakira live nyine numva ko nimba ngiye muri video n'ubundi ndi kwishakira amafaranga simbyiteho cyane ibintu bya public ariko uko ngenda njya mu mavideo ko amamovie yabaye nk'aparitse gato nyine ntangiye kujya mu mavideo cyane mbona abantu nyine bari kumbwira uko actinga neza kuko ibyo nactingaga nundi yari nka script runaka bateguye atari ibintu byo kubyina iki n'iki ukabona ni akantu gatanga message ubona ko mbwira ati rero ewana watinze neza uri kugaragara neza muri video utanya kuma imbaraga kandi ntaho nageze ngo numve ngo namamaye kuko dejo naramamaye naba naraparitse niyo mpamvu nyine umuntu ubu ngubu aracyari gukora cyane kugira ngo nimba ari no kwamamara hari umuntu ageze noneho hatumbagira agere kuri hanyuma rero filime noneho wakinnyemo zigakundwa cyane abantu bakanakunda role wakinnye ni izihe niyo Shady commitment igikomere n'ubundi na nitwa Sarigoma ariko iyo isa nk'iyahagaze n'ubu ngubu muri Stimade ya ko muri Stimade ubu ngubu bari kumbwira ko kabisa ndi kubikora neza nkina ndi umukobwa nyine Uncle Wanik aba arimo araterete akajya nyine amuzanira amafaranga akamushoramo amafaranga nyine ngira niwe babasoramo amafaranga ya anshora amafaranga nkashinga akabari urumva nyine ugasanga we amafaranga uwo mu anko wabo yampaga yarayo muri famiye ya Nick aho ugasanga nyine somehow nshaka kuyakontorora nzi ko ari ayiwe bwite ugasanga yashaka no kubitaho ndimo ndasakuza nyine mu bwani ntabwo ngomba kubitaho ibintu nk'ibyo nyine aba ari umupapa nyine wanyinjiriye kandi afite urugo oya ni ibintu nyine ni message umuntu aba ari gutanga aya ni filime karekareka hanyuma rero uyu munsi izina ryawe muri filime hari aho rimaze kugera hari aho ryavuye n'aho rimaze kugera ndagira ngo tubwire wabihuzaga gute no kujya muri video z'abahanzi ndetse unakina na filime byose yari acting kuri njyewe kuko n'ubundi nashobora kwactinga muri movie nkaba najya muri video y'umuhanzi n'ubundi ibyo yaba ari bunkoreshe n'ubundi akambwira ati ndashaka kwactinga nko kwactinga muri nani muri movie ubwo nkabikora gutyo nkactinga nyine nk'ari movie ndi kwactinga ubundi nyine abazeditinga bagashamo n'akaririmbo tugiye kwinjira mu tuntu n'utundi mu kanya ariko mbere yuko tutwinjiramo ndagira ngo utubwire ubwo icyo gihe warabikoze ukomeza kubikora umuryango wawe ukagushyigikira ni ahantu bigize baguca intege nakubwire bati bino bintu twatangiye kubona byabaye too much wabigabanya ahantu bigeze kumbwira aho byabaye too much ariko ntabwo ari bo ahubwo nabyumvise ahandi muri video ya Gwedegwede hari ahantu nyine twe turimo kwa kundi muba muri shooting mukaya ku ruhande mukavuga ati tugiye gukora ibi ngibi nyine muhana ama ideas ubwo ngubwo sinzi hari akantu ndi kubereka ntese tubikore gutya nyine mera nk'uri kubyina ukuntu ubwo babaragafashe mu kugafata rero bahita bagashyira muri ya video nawe ndebye video numva ngize ubwoba nyine mu mavideo ntigeze nanishimira werekanaga Gwede ko katubwira ko kandi ubundi ntabwo tuze kujya nari ndimo ndabyina gutya nyine aho nyine ariko ubwo nari ndi kwereka hari undi mukobwa nari nazanye bagomba gushyiramo ndi kumwereka uburyo ari bubigenze ariko nyine numva ariko ari ayigiye ndimo ndatanga ubwo ngo birangira nanjye bamfirimye bagashyiramo mu kugashyiramo rero numva bineye ubwoba kandi numva icyo gihe nari nayifite umugabo
kahe none nabibona birabintambara ariko nyine yabyumvise na family wenda nimbabara nabibonye nti babimbwira nako kantu nabashije kumva ico kuba nakoze kakaherera mu mavideo ngo ituna tubwira indirimbo utishimiye wasohotse ariko utishimiye cha nabivuze ariko nyine nago ningeze nyishimira hahindi wishimiye iyo ntishimiye tari yo hapi izindi zari sawa byose bari bakwishyuye neza bon tari bira Suisse. I'm King James. King James, we are not going to take you to the country. King James, no, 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 King James no, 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 Indirimba King James cyangwa wagaragaye mu mashusho ye yakumariye iki ikintu uvuga uti yankoreye iki yanyubakiye iki yatumye abantu benshi banyiyumvamo urakundwa ko cyane pe ntago ntago buriya yakuzaniye ibirakaza cyane kuko urazi nyine arya abantu banaharara bayezeho nyine mbona baharaye nimba ari kubera video yanuze ya King James ariko bigeraho bisa nkaho bigabanyuka nyine hari ukuntu buri gutrendinga cyane ariko njye nabona bifataga nk'ibintu by'ubusitari cyangwa iki numvaga ahubwo njye ndi kwinjiza amafaranga tu nicyo nari kiri imbere kuri njye nkumva nicyo nashize imbere mu bahanzi bose bakoranye nabo umuhanzi waguhembye neza wenda ushaka kutavuga izina rye yaguhembye gute nkavuga umubare yampembye se utavuze izina rye utavuze cyane ngo navuga umubare yampembye amafaranga yampaye uwo muntu ntabwo namuvuga ariko nanamuvuga ariko sinavuga amafaranga ntabwo navuga amafaranga yampaye gusa King James ari mu bantu bampaye value icyo mubwiye akacyumva nyine nanjye mu bintu byo kubigira big deal kandi we yaharaniraga icyatuma video yibumera neza harimo abantu baguhembye neza kabisa mu bantu baguhembye nabi mu mwakoranye harimo nde babandi nyine navuze ubwo umenesheje amabanga none bashyizemo ka kantu kawe utandishimye abantu babana amaze umuntu usanga ari nabo bishyuye make mani mbuze abantu bakwishyura amafaranga make barangiza bakanakuraburiza bagashyiramo akantu bo bakumva ko kagiye kubatwikira kandi ari akantu kari bunateza ibibazo ariko anyways wenda n'ubundi icyo Imana yapanze nyine kiba kigomba kubaho tugiye kwinjira mu tuntu n'utundi ubwo deje twamaze kwinjira mbere y'uko nkubaza ikibazo cyo mu tuntu n'utundi ni agace gasoza ikiganiro ibintu abantu baba bakwibazaho bavuga bati buriya Priri Queen ikibazo nk'iki ngiki bakimoje yagisubiza gute mbere y'uko nkubaza utubazo turi mu tuntu n'utundi ndabaza ngusabe gukuramo ingofero ubuzima mu rwego kuri ingofero wenda abantu dukunda bitandukanye ngiye nakunze imisatsi ufite ni ukuri kw'imana kandi nakunze imisatsi ufite sinzi niba ari n'umusatsi wawe n'umusatsi wawe njyewe yago njyewe yago none se kugaragaza amarangamutima yanjye hari icyo bitwaye buriya njye nkunda umukobwa wasutse noneho agasukura iyo afite umusatsi nk'uwo wawe ebana biba biri ari terebye kuri njye niyo mpamvu musabye gukuramo ingofero by the way ntabwo umusatsi ari mubi merci mwebwe wenda abakobwa hari ukuntu umutima mutekereza ariko hari ababikunda nk'ibyo anyways njyewe urabona nimba ngiye kwambara ingofero ubusanzwe umusatsi ngomba kuwujyana swati ndawufunga cyangwa nkawujyana inyuma nkawurekura hanyuma ubwo ngubwo abantu nizere ko bakubonye neza utagaragara neza se ngofero uko atari mu mwana babarije erega umuntu aba agomba no guhindura style ugashyiramo akagofero utu n'utundi rero turatangiye hari ahantu mukanya uvuze ngo icyo gihe nari mfite n'umugabo uyu munsi umuntu ashaka kwibaza ngo bimeze bite ubu ngubu ndi single I'm a single mother I'm not searching just nyine ndatuje uko ndi ntabwo ndajya ndaba radio kujya mu bintu by'abagabo ufite abana bangahe batatu abakobwa bose ni abakobwa kubora by'abakobwa batatu nta gahungu karimo bumva bimeze bite buriya imana nimba arapanze ko nzakagira buriya nzakagira ntabwo nshaka kwinjira cyane mu buzima bwawe bw'urushako ariko wenda uyu munsi hari mugenzi wanyu
Young Grace yatangije kanu nakunze cyane ngo single mother vibe wari wayijyamo no ntabwo aragutumye nkeka ko Young Grace ugomba gushaka Pearl Queen nawe akagira ikintu avuga kuri single mother vibe. By the way, kiriya gitekerezo cya Young Grace kiri mu bintu natekerezaga cyane kuzajya nganira n'abantu babyaye ariko batakibana n'abagabo babo bagatanga experience ku bijyanye n'urushako rumeze gutyo. Uyu munsi twebwe itangazamakuru usanga riba rifite izo scoop ugasanga arimo arabaza ibibazo yishakira ibindi bintu runaka akeneye, ariko hari ubundi buryo ashobora kubibazamo bigatanga isomo ku bandi bakobwa batarubaka cyangwa se bakiri hari inyuma. Ubwo niyo mpamvu narivuze ngo nagushaka kwinjira cyane ngo menye wenda ibiri behind ikintu cyatumye wenda utakibana n'umugabo wawe kugeza magingo aya ngaya. Ariko reka nibarize abana murabana cyangwa babana na se? Ubana n'abana yego. Wavuga ku bijyanye n'icyatumye wenda utakibana n'umugabo uko tutumvikanye se tu nta bindi bintu birenze ya niwe byaturutse cyangwa ni wowe cyaburye rero abantu babana yago ntago wamenya byinshi bavuga ngo niwe byaturutseho nawe yicaye akaba ari kuvuga ngo ninjye byaturutseho buriya nyine hagati yacu twembi habeho kutumvikana cyatubona ibyiza rero twese byaduha amahoro ni uko buri umwe yabaho ukwe. Uyu munsi abana babayeho bate? Babayeho neza. Niwe ubashakira ubuzima cyangwa na se w'abana aragufasha? Dukora uko dushoboye twese. Ntabwo wumva bikubabaje cyangwa bikubangamiye kuba utabana na papa w'abana kandi abana bahari ari n'abakuru wenda barimo gukura ntabwo se bajya bakubaza data ari he papa ari he bimeze bite? Oya arabasura nyine w'umubyeyi aba agomba kubasura cyangwa abavugisha kuri telefoni ntabwo ngiye byambabaza bimpaye amahoro kurushaho. Hanyuma ubutumwa bwawe ku badamu reka nkoreshe iyo mvugo ku badamu baba barakoze ubukwe imbere y'amategeko n'Imana ariko ntibarambane n'abagabo babo ndetse no ku bagabo nabo baba barakoze ubukwe ariko none ntibarambane n'abadamu babo ugasanga amuteye inda cyangwa babyaranye umwana umwe babiri se baratandukanye ugasanga se banatandukanye umudamu atwite ugasanga se banatandukanye bafite abana bakuru hari nk'ubutumwa ushobora gutanga baratandukanye. Ubutumwa nabaha buriya abantu nimba koko byanze ko bakomezanya at least abana nibaza ba victim baba bakwiye kuba hafi y'abana bombi mushobora kuba mutabana ariko abana bakabona presence yanyu mwembi. Ushobora kuba njye mba Kigali wowe tuvuge nk'igitarama cyangwa se ubi Butare ushobora gukora uko ushoboye nk'uko hari umugabo muba mubana mutanatandukanye akajya muri mission kandi mufite abana ntabwo babikuyeho yuko bafite papa cyangwa se bafite mama. Rero uburyo mwemwe ibibazo byanyu aba ari ibyanyu mubishyira ku ruhande ntabwo mujya kubishyiramo abana ngo usange wowe uri gushaka kwigira uwatari ngo ntabwo nkeneye ko papa w'abana areba abana. No, it's okay nareba abana akurekere life yawe ntakwinjire muri life yawe ariko life y'abana ayinjiremo ariko nawe nimba azi ko nta kintu abafasha ntabwo bakwiye kwinjiramo. Hari nk'abagabo usanga nta kintu anafasha abana cyangwa se nk'umugore wenda ntiyita ku bana biwe yabatereye umugabo ugasanga still urashaka kwinjira mu buzima bwabo na mama wabo cyangwa na papa wabo. So nimba rero nk'ubu twaratandukanye nimba azi ko ashobora kuza kureba abana bakamubona it's okay yari kintu bintwaye biranezeza kuko ntabwo bazabona ko ngenda igenyine all the time bazavuga ati papa aba yagiye ku kazi iki n'iki anytime wamubone it's okay ariko nuba umuntu ugenda ukabura n'ubundi ntabwo uzabura umubyeyi. Muturuhutunde ngira ngo tubwire niba hari ijambo wenda umwana wawe yaba yarigeze akubaza niba ari bakuru bashobora no kuvuga kuganira nabo akakubaza nk'ijambo rifitanye isano na papa we kumva rirakubabaje wapi ntabwo birabaho baracyari bato ntabwo bajya mbaza ibintu byinshi tuganira ibiri ngombwa ibitari ngombwa nk'abana nyine ntabwo bashobora kubimbaza reka biterwa n'uko abana babo barira. Byajya biba bikubabaza ko utabana na papa w'umwana w'abana? Njyewe ntabwo bimbabaza wenda mu minsi ya mbere birabanza bikagutonda bitewe n'uko baramenyeye kubana n'undi muntu ariko ugiyeho ukanabyakira ukumva ko ari mbese n'ubuzima busanzwe rwose ukumva ko nta kibazo nimba ari hariya agusuhuza it's okay nimba atanagusuhuza ariko akamenya inshingano ze sava. Umuntu akurebye kuri screen
ndetse n'abantu bagukurikiye kano kanya uragaragara nkaho ukiri muto nubwo ufite abo bana batatu nk'uko bitubwiye waba ufite igitekerezo cyo kuzongera gushaka undi mugabo wenda mukaba mwafatanye no kurera nabo bana cyangwa abantu ukabahereza se kwikomereza ubundi buzima bwawe mere kucyanye muvuze ntago abana banje nabahereza bupao abana banje uramwemera kwane cyane ewana nabona ntabona oya kubansa abantu kuzaza akabare cyense akabajyana wenda bakamarana iminsi abajyanye se utabizi ntago bishoboka ntago bishoboka uburi muri interview tuvugana uri muri interview ntago bishoboka ibyo ni ibintu bidashoboka ndakubajije priri n'ubu kuri muri interview erega buri kintu cyose kigira amategeko nise abajyana umwe yes ni papa ariko ahanini ya kubajyana biterwa n'uburyo mwumvikanamo n'umuntu sibyo hari abantu busanga bameze nk'abantu bahora muri fight ariko mugenzi yuko nta kibazo nzi ko hari ikibazo sinagena nabasika ariko mugenzi ko nta kibazo azaza bari bashobora no kubareba ntahari it's okay ariko ibyo uvuga ngo yabatwara sinshobora gutanga umwana wanjye ya sinshobora nanjye nakubajije ngo aramutse aje nk'ubu uri muri interview utabizi kubera ko asanzwe aza kubareba nahaguruka hano nihuta none ubaze ubise urumva wajya kumva kuva kumuntu araguhamagaye ati ve umugabo atwaye abana hanyuma mu gihe urimo kugenda uvuye muri interview ugiye uzi ko ugiye kumubuza kubatwara ugasanga yamaze kubatwara ugasanga yanakuyeho telefone ukajya muri famiye y'iwabo ukababura ukajya iwe ukababura iyo ni filime mbabaye kereka nzi ko kereka nzi yuko njye nawe tutabanye neza cyangwa nzi ko wenda n'uwo mugambi yari awufite ariko kamemu nimba nawe anyubaha byakwiye kumbwira ngo abana nje kubatwara aho ugiye kubatwara nyine wanyimeho n'ukuri papa wabo wenda kutabamuha oya nanone ntago abana wabima papa wabo ariko nimba hari umuntu wenda ushobora kwima abana papa wabo kandi papa wabo wenda agerageza kuba hafi yabo ubwo ikibazo kiba kiri ku mugore kuko n'abana nibagira ikibazo uzabyirengere kuko deja nzi ko papa wabo wenda yababa hafi ariko nzi ko nsanzwe mbaguha noneho ukarengaho ukaza ukabatwara ku mbaraga ntago twakumvikana nabahiga nubwo byarenga umunsi umwe nakumva ko nta kintu baba bari kumwe na papa wabo ariko nabashaka mpaka mbabona ariko igihe mbaboneye ikintu cyaba mana na n'imana ibizi imana ibizi ibaze bibaye nawe bitekerezeho ubitekerejeho mbana mbitekerejeho mbona ni filime ni amaseri wumva uko byaba bimeze iyo topiki ireka mutanumva byabaye ahubwo wari uhereye kuri icyo ngicyo usubiza ngo usubize n'ikindi ariko ikindi warumbaje n'ikindi waba uteganya kuzaba washaka undi mugabo gushaka undi mugabo ibyo ni gahunda z'imana nshobora no kuvuga ko nta mugabo nshaka ejo nkabona n'umugabo nkosora kabisa imana yohereje rero ntawamenya kuri njye ubu ngubu numva iyo gahunda ntayo mfite ariko imana nibishaka bizaba nitabishaka rwose nshobora kuzarinda mpfa nimereye gutya n'abana banjye hanyuma rero turacyari mu tuntu n'utundi uyu munsi uruganda rwa sinema nkawe nka Yvette urubona gute ese rushobora gutunga umuntu amafaranga akuye muri sinema akamutunga nta kindi kintu akora ku ruhande birashoboka ariko muri iki gihe rero sinzi ko biri gukunda kuko mbona muri sinema hasigaye harimo ikimenyane cyinshi usanga nyine abantu bahora zariho amafilime menshi ubu ngubu amasura umuntu yaba azi imbere n'ubundi siti niyo ukibona rero yaba barekaga n'abandi bantu bafite impano bakigaragaza nabo bakagira uko babaho twese twamera neza ariko njye ntabwo nteganya ko sinema ariyo yazantunga akamenya mugomba no kugira n'ibindi nkora hanyuma rero noneho kujya mu ndirimbo ibyo bishobora gutunga umukobwa just to be a video vixen ukaba watungwa n'icyo kintu nta kindi kintu ukora ibyo birashoboka erega bivana n'uko abantu bakubona njye hari igihe byigeze kuntunga ariko ubungubu wenda ubungubu bisa nk'aho byaragabanyutseho nahise njya mu bindi nabo wenda bitewe n'uko n'umubiri urahinduka bashobora kuba bashaka umuntu unanutse cyangwa se bagashaka umuntu ubyibushye anytime nyine umuntu wese baramukenera ariko ntabwo nibaza ko ikintu kimwe kujya ni nko kujya mu kazi k'ubudije sibyo kujya mu kazi k'ubudije
cyense nyine hari ibintu ubundi ubona udashobora kujyamo ngo birambirizeho ugomba kugenda kandi kantu ku ruhande gashobora gutuma wagera nandi hantu hanyuma wowe uyu munsi umuntu akubaje ngo utunzwe n'iki ive wamusubiza gute ubu ngubu ntunzwe n'Imana gute kuko manu ntizikira ndi gukora kuko nubundi umuntu abafite nyine ubu ngubu ndacyari ku bintu bya filme ariko ndi guplanika kuba najya n'ikindi kintu nakora ya cyanjye bwite kuko reba nk'ubu corona yaraje bihagira ibintu bimwe bihagarara ntabwo twajya gushutinga n'abanyumva corona nta muntu wideplasa rero buriya ugomba kujyana akantu gahoraho niyo muntu n'ukwicara bitekereza uyu munsi uracyajya mu ndirimbo z'abahanzi ya ariko iyo mirukamo niyo nawuze mubwira yaba tipe yitwa ngo barashi b'i Rwanda yitwa Regina niyo video mperukamo ya mperukamo uyu munsi ibyo ari byo byose ushobora kuba uhembwa bitandukanye n'uburyo wahembwaga muri 2015 uyu munsi uhembwa gute Yvette nyine mpembwa bitandukanye neza ni neza gusa nyine ntabwo umuntu ashobora gukorera ikintu neza nk'uko ubyifuza 100% ariko at least ubu mbona hari itandukanyirizo na mbere kwereka agaciro k'umuntu ukaba kagomba kugenda kiyongera kuruta uko iyo gasubiye hasi n'ubu nta kintu uba uri gukorera ariko iyo kari kwigenda kazamuka saba dushoboza rero aba actress wemera hano mu gihugu cy'u Rwanda wemera uvuga uti njye Yvette nubwo ndi umukinnyi wa filime ariko nanjye mfite abantu nemera bakina filime nkumva kabisa babikoze to the point umu actress nkunda ni umwe mama Nick kuki ari wukunda ko ni umumama all the time iyo duhuye tugiye gukina ama idea n'ama advice yo mu buzima busanzwe donc ntago agenda ngo aheranwe na biriya bintu niyo mushobora kuri set aho kanya agahita aba umubyeyi noneho muri kumwe mu buzima busanzwe mutari mu bintu bya shooting so ndamukunda cyane nawe arabizi niyo muntu nyine nkunda tu kuva wakwinjira muri kano kazi yaba ari akazi ko kujya muri video z'abahanzi video clip yaba ari ugukina filime waba warigize usabwa ruswa ishingiye ku gitsina ntago byabaye ariko byendaga kubaho umuntu yampamagaye nze gutora script iwe ariko kwa kundi nyine uganira n'abandi bantu baba muzi ndavugane runaka mbwiye njye gutora script se mwebwe hari ikintu mwamwe aravuganye kuri iyi projet afite iki n'iki barambwiye ati ukora atashye uriya nizozi wene mpita mbiparika nsanga nyine n'ubundi nizozi ari gahunda ze kuko ndibaza ko script kujya kwitora mu rugo rw'umuntu kandi deja n'ubundi hari ahandi hantu mwahurira nyine nawe tutekereza kure nk'umuntu mukuru ariko byendaga kubaho ariko ntibyabaye yari script y'iyo filime ntabwo iyo filime nta nubwo nigeze nyikinamo byaba ari byo byatumye utayikinamo byashoboka byagenze gute wanze kujya gufata script bahita bagukatira nyine ahita arandakarira nambwiye nifite izindi gahunda nyine arandakarira ariko ntacyo sina nazi n'izina ryayo ubwo urashaka nimvuga izina ryayo bazamenye ngo ni ya runaka nabyo mvuze reka nawe mfite ubwenge nshaka kunteranya n'abantu bansimbuje undi muntu ntazi ntago muzi na filime sinzi n'izina ryayo yarasohotse uko nabyumvise numvise ko yasohotse ariko sinakumenya amakuru yayo cyane ntabwo byoroshye yari bigiye ku yagomba warica ayimaze muri video clip byo ntaho byashatse kuba umuntu akawukoresha ariko ukabona n'ibindi bishatse nk'ividiyo kiripu wapi ahubwo hari abo twakoranaga nyine bagashaka kunyisanzuraho cyane esha nyine nawe nabifunga bakavuga ko nirata nifunga dutangira no kubipfa ariko bagira nyine barabimenya ko ariko ni ko nimba twahujwe n'akazi ntabwo uba ukwiye kumenyera
mbahomba gukora akazi kawe na ukamereza udufaranga twanjye ngaca hari abantu bavuze ikimenyane rero ndagira ngo ugire ubutumwa utanga ku bantu baba director cyangwa se kubanditsi ba filime cyangwa se kubanya amaproje bamwe bazana proje kuvuga ngo ngiye gutangira proje yo gukinisha filime ndashaka ba actor na actresses wenda ba 20 30 40 umushinga wanjye umeze gutya ugasanga ntagashaka gwe amahirwe abandi bana bakiri bato ugasanga amazina nko kwavuze ni ahora agaruka ugira ubutumwa ubagenera ugire n'icyo basaba ndetse ugenera ubutumwa abakobwa bakiri bato bitewe nibyo ahuriye muri filme wiboneye n'amaso yawe bagomba kuzahura nabyo bagomba no kuzageraho attention nibinjira mu mwuga wo gukina filme ba ikintu navuga inama nabagira ntago bakwiye kureba nyine ku bantu bamwe kuko hari abantu hano hanze uretse no kuvuga ngo barashaka amafaranga ariko byibuze barashaka no kugaragaza impano yabo babahereza umwanya njye sinibazemo kuko njyewe ndi byanjye ndashobora kuba mbyimenyera ariko hari inama hano hanze usanga ashaka kujya muri movie ashaka kujya mu dupubulisite iki n'iki byibuze babahereze n'ayo mahirwe makeya sibyo ariko nibahora bagaragazamo abantu bamwe nyerega na public igere karambirwa abantu kavuga ati se yagubura igihe duhora tumubona muri movie babuze undi muntu ugasampe uzi gukina ariko dukeneye n'andi mashusho mashyashya sibyo ubwo n'abakobwa n'iki n'abandi uretse n'abakobwa n'abandi bose bari kujya bagushaka kujya muri nani muri industry ya cinema babanze bamenye se koko ngiyemo ngiye gukora iki hari umuntu ujyamo ugasanga ari nk'abantu ujya numva avuga ngo reka manze shake hit ku mafaranga zizana njyewe igiti cyanjye ntabwo mbyumva kimwe nabo njyewe mbanza nkashaka amafaranga nkore ibyo nkora nshaka amafaranga ubundi hit ize nyuma kuko n'ubundi nimba ibyo uri gukora byanga byakunda nimba ari ibintu kuko byiza bigaragara neza iyo hit uzayibona so uwo ngo rero bifuza kuba bajyamo mumva bashaka kwinjira muri industry abanza amenye ati ngiyemo ngiye gukora iki nimbonye ayo mahirwe mbese ayo mahirwe yabyaza umusaruro ntujyemo ugiye ngo bagushuke kugira ngo bagukinishe bakwatse ruswa nawe uremeye kuko ushaka hiti hiti se wayimaze iki ntabwo uzayirya ntabwo washunaho rumva rero ibyo kumva ko washira hiti imbere kuruta uko imibereho yawe uzayenda hariya bakwake ruswa n'ubundi uvuga ati nta ribi uyitange usange n'icyo kintu watangiye ruswa ntabwo ugiyemo ahubwo batangiye kubwirana ati uriya n'umwaka kantu arakaguha usange nyine ubaye wa wundi nyine abantu bafashe nk'iciro ry'imigani inama nabagira niyo kubanza ukamenya ngo ngiye gukora iki esike ndahinda nitwaye gute mbanze niyubahe niyubahishe ikintu kigiye kiba ku bakobwa kikubabaza cyane ni ikihe gushaka nyine hiti cyane kuruta gushaka ubuzima we kora cyane wirekure donc ukore n'umutima wawe wose nimba ari ibyo Imana yagugeneye urabibona utarinze gushaka hiti cyane ngiye gufata ino microphone abakurikiye Yago TV show ubarebe ubatumbire mu maso urebe kuri kamera nurangiza utubwire umuntu wakubabaje muri runo ruganda rwa sinema nuvuga izina rye batubwire ikintu yagukoreye nurangiza unavuge niba umubabariye cyangwa byarakunaniye kumubabarira umuntu wakubabaje ashobora kuba yarakubwiye ijambo rikakubabaza ashobora kuba yarakora ikintu kikakubabaza ntumuvuge izina niba ari ngombwa umuvuge izina niba wumva ushaka kumuvuga izina 2020 n'umwaka wo kuvuga ukuri ntawe uwo muntu ntawe kuko buriya ngenda mpura n'umuntu udukora akazi nikomereza wapi kabisa gusa yari kunkura ngerega ahantu hose mba ndi kwikiningira nta kibazo mfite n'abantu wenda ashobora kuba ahari yarabikoze bikaba bizwi nabo baba bari kumwe b'inshuti zanjye cyangwa iki ariko ayo makuru ntayo mfite ngaho ushimire umuntu wakugiriye neza muri indasitiri se muri indasitiri ya sinema umubwire umureba ushimire umubwire uti we runaka ndagushimira ose ninde bantu maze niyo yabarenze umwe wenda ntunamuvuge izina ariko umuntu akugira neza ushatse wanamuvuga izina burya sha rero hari umujyamo witwa Arafati niwe watumye njya muri sinema niwe muntu watumye ninjira mu bintu bya sinema ndamushimira cyane nta muhanzi ushimira
Se muhanzi twatire gufashanya. Wakoze cyane. Nawe mwakoze bane.